Yeseka nongere ngusuhuze kandi ngwikaze we turi kumwe yanga kuri BARYINYONZA Talk Sports ndagushimiye cyane ko ngiye gufata umwanya wawe ugafungura n'iki kiganiro ariko ni byiza n'ibyifunguye of course warako subscribe n'ubita ariko ariko rekano kanya ubona ko ari comment kw'ikino kiganiro akuri tujye kuza kugaruka hanyuma rero nari nababwiye ngira ngo mwari mubizi ko ku munsi wo kwa gatatu nijoro ndetse no kwa kane nijoro twagombaga kubona ibice bibiri by'ikiganiro witwa Cristiano Ronaldo yagiranye na Chris Morgan muri one on one interview ku mugoroba igice cya mbere cyane kigihanze iminsi tujye kuri 55-66 live ndi kumwe na Chris Morgan na gikurikiye cyose kabisa ndavuga nti uko byanjye ne kose ndaza kuryama ruko mbimenye byose kugira ngo mu gitondo nze sasa no nomba kubita ubundi bwino bw'ibyo Cristiano yavugiye muri kino kiganiro of course hariho bimwe twagiye tugarukaho kuko tumeze nko duca yakizanze tugasa naho tubombarda bimwe ndimo byagiye bigaruka bi ntago biraza biragaragara ko hari ibindi biri imbere kandi bizaza bine binaremereye cyane reka twinjire muri imwe mu cyo sasa Cristiano Ronaldo yavugiye muri kino kiganiro kuko cyo kirimo byinshi cyane bigiye bitandukanye so icya mbere yongeye kubombara ikipe ya Manchester United agaragaza ko iyo ikipe ya Manchester United itari kwirukana umutoza witwa Ole Gunnar Solskjaer akanywa no mukapure wa natoje of course ikipe ya Manchester United yera nayikiniye niyo yaje kuza kugaruka mu kiganiro Cristiano yagiranye na Piers Morgan muri one on one interview mu minsi mike itambutse akaba rero yari maze iminsi ivugisha abantu benshi dutegeje umunsi wa gatatu hazaza iki so Cristiano rero nyuma yo gusinya muri Sama yari yabanje yitekezaga ko hari n'umugabo nya Portugal tegeze ko ribuze kuza kubona Manchester iri kugegura rwejo cyane bitaruka niko byagenze gusa ngo intangiriro z'umutoza muri samita muri sezi shize ngo ntago zagenze neza cyane ngo ntizikaza gutuma yirukanwa none mu kapitwa Cristiano atangiye kuvuga kuri Solskjaer atangiye bafite yibitangiye ate ni igishe cyambere cya interview yagiye hanze kuri munsi wo kwa gatatu ajyana n'ahantu avuga ko avuga kuri Solskjaer nk'umutoza wakoranye yitajye ngo mbere na mbere ndamukunda nkunda Solskjaer ntekeza ko yari umugabo mwiza cyane ati yari umugabo utangaje atwera ko ibyo nayo mfite mu mutima wanjye nk'umuntu kuri Ole ati kuri nge Ole yari umuntu uri hejo cyane ati naho nk'umutoza birumvikana ntago yabonye ibyo yashakaga ati biragoye ko nyuma ya Sir Alex Ferguson wazuge tu judging umuntu giye kumukompara nawe atari konekeza ko yakoze akazi keza ahangaha ariko yarakeneye ikindi gihe kirenzeho yarakeneye ikindi gihe kirenzeho minzi ko kuri Cristiano ntago Ole yarakwiriye kwirukanwa yarakeneye gukomeza guhabwa umwanya atariko nago ushaka ntago washidikanya ko aza umutoza mwiza mu gihe kiri imbere kuko yagize experience nziza yafite experience nziza ati nakishimira ko nakoranye nawe mu byukuri nubwo byabaye byigitoya cyane ariko nakishimira ko nakoranye nawe uyu mutoza twa Solskjaer avuga yavuye mu ekipe ya Manchester United atsinze imikino 91 mu mikino igera ku 168 yose yatoje akaba rero ari kumwe na Cristiano mu byukuri ino ekipe ya Manchester United yatsindiye kuri finali ya Europa League batsinze ekipe ya Villarreal mu mwaka wa 2021 ngo nabyibuka aho yari gutwara kintu gikombe nyuma y'igikeke cyane muri ekipe ya Manchester United batekereza ko mu byukuri n'iki gikombe giye kuba yakongera gutwara nibuka ko igikombe nk'iki ngiki yaherukaga cyari cya Jose Mourinho so Ronaldo rero akaba of course no mu cyo kiganiro niho yongera umuntu kutubwira ku bya Ralph Rangnick ariko twabigira cyo cyane gusa kuko noneho amwe ma trials twabonye yongiye kwegara mu cyo kiganiro still yongeye twerekana mu byukuri ko n'umugabo twa Ralph Rangnick waje kuza gusimbura Ole Gunnar Solskjaer atari umutoza mu byukuri dwe ntago ari umutoza mu byukuri noneho yabirambuye bimwe rufite cyagiye yasaga naho nyine ari uducwayo ari gukuruma huhaho cyanse ba twese dutoya ariko yabirambuye yavuze ngo ya yarabajwe niba nyine umvarimwe twa Ralph Rangnick kuko yamubonye waje kuza gusimbura Ole wari usanzwe ari mu sporting director akazagabwa akazi k'ubutoza uyu no muri equipe ya Manchester United avuga toya ati nibaza ko batari bazi ibyo bari gukora ubwo bagiye kumuzana bati bari bazi ko hari ikipe yari meze neza ati ntago bari bazi ko ikipe ntago bari bazi ibijya mbere muri equipe ndetse n'amateka y'ikipe ubwayo ati kuzana uriya mugabo ati mbere ko banamuzana byonyine ngiye kuyikurandira rwanje naratunguwe cyane natunguwe cyane kubera iki ati ni gute wirukana umutoza nka Ole Gunnar Solskjaer utuzenza kujye kuzana umutoza ukomeye w'izina rikomeye warangiza ukazana sports director na amagambo ya Cristiano ni gute wirukana Ole Gunnar Solskjaer nk'umutoza tuzi neza ko akomeye byose nk'umutoza warangiza ukazana sporting director ngo ariwe uze kuza guhabwa akazi k'ubutoza Cristiano akomeza kwinsista avuga ko ngo bintu byamutunguye cyane kumva ko Ole Gunnar Solskjaer aragiye haje sporting director muri equipe ya Manchester United ngo ni kigomba bikabisa ngo byanamutunguye cyane ngo kandi ngo siwe wenyine ndetse n'abagenzi ibi ngibi twabigarutseho kenshi gashoboka
ngira ngo wenda ntago twe turibuze kongera kubitindamo cyane ahubwo iyo ni ingingo ya mbere yagarutse kuri Orego na Soscael ikindi cya kabiri sasa kuri Cristiano Ronaldo mu kiro kiganiro yagiranye na Piers Morgan igice cya mbere twabonye yagarutse kuki Cristiano yongeye kwifatira kugakano professionalism mu bakinnyi bato ba Manchester United ubunyamwuga muri mu bakinnyi bato ba Manchester United ndetse na n'imyitwarire yabo mu bakinnyi bato b'ikipe ya Manchester United akaba of course mu kiro kiganiro yagiranye nyuma yo kugaruka ku byinshi bitandukanye kutubwira kuri Orego na Soscael ko nemeza ko kugira haruguru yavuze ko ngo abakinnyi ba Manchester ngo abakinnyi abona na professionalism ba mbere mu bakinnyi bari hariya ngo wa mbere twagiye gutara kwanze kanije mu magambo ne kukugira nkutaya mu cyase nkutaya so mu cyase nkutaya yumvise yavuze ngo ahanga nyine yarabajijwe kubijyanye na nabakinnyi ba Manchester United currently baharubona you know baba bakozi bona bumva mbese bona bafite inyota bafite ikitwa ngo ni ubunyamwuga mu kazi kabo Ronaldo aravuga ngo sinekeza ko by'ukuri harimo abantu bubaha abakinnyi bafite ubunararibonye cyangwa se bafite experience cyangwa abakinnyi bakuru ati sinekeza ko bubaha abakinnyi bakuru atariko bitandukanye n'igihe cyacu ati ni ibihe bitandukanye by'ukuri ati ibihe biri kwamo uyu munsi bitandukanye n'ibihe twabayemo tukiri bato cyane ati navuga ko even n'umwana wange imyaka 12 umwana w'imyaka 10 y'amvuko ntago ufite mentalite ntago imeze nk'iyabo ufite mentalite zatanukanye cyane ati inyota yabo nyine ugushaka kwabo nekeza ko barabyoroshye cyane bisa no buri kimwe cyose cyoroshye basa n'abadashaka kugurwa basa n'abadafite ikintu kimwe bitayeho bano bakinnyi bakiri batoya bashaka kuba professionnel ati sinshaka kuvuga ko wenda ari Manchester United yose muri rusange ati kuko bake muri bo nibura ati ubona ko hari ikintu kibarimo bake muri bo ubona ko hari ikintu kibarimo ubona ko you know nabakinnyi bazabihanganye ku isi atari ko ino generation y'abakinnyi bakiri batoya b'ubungubu ntago imeze nk'iyacu twebwe natukire abakinnyi bakiri batoya ati ntago nshaka kuba n'abablaming ariko nta makosa nabashyiraho kubera ko ni part y'ubuzima ni ubuzima bugeze ni ino generation nshya yari kujya kano kanya ati you know ati hari ko nabuhanga rishya bisa n'uri ba directing cyangwa se ribayo bara kujya kano kanya ati barumva they listen ariko iniyo mpamvu nyine dufite amatwi abiri ati niyo mpamvu nabuga niyo mpamvu dufite amatwi abiri urumva ukumvira mu gutwi kumwe ariko ukundi gutwi ibyo wumvise bigasohokera mu kundi gutwi ariko byumva guri kuvuga abakinnyi bakiri batoya mu ekipe ya Manchester United ati unyuza mu gutwi kumwe bigasohokera mu kundi gutwi ati gusa ntabwo bintungura ndi gusema amagambo ya Cristiano ati gusa ntabwo bintungura ati ubu ngubu nibwo buryo busa nabo buhari atari ko nini kimwe kubera ko niba ufite abakinnyi bafite ubunararibonye imbere y'amaso yawe niba utabigiye niba utabakopinga urebe ati kuri nge bati birasa naho nyine byabaye weird bisa naho nyine byarenze tu atwere ko ndibuka ku myaka yanjye nka 18 19 20 buri gihe nahoraga ndeba ku bakinnyi bari beza twari dufite Van Nistelrooy Rui Ferdinand Roy Keane Ian Giggs ati niyo mpamvu navuga ko nagize successful niyo mpamvu navuga ko narambye nkaguma ku gasongero kugiye kingana gitya nuko narebe kuri abo bakinnyi bari bakuru muri equipe ya Manchester City twabaga turi kumwe ku myaka nyinshi mito cyane ati byasabye ko nanjye nabonye ko bimeze bitemera ko ngomba kwita ku mubiri wanjye nyine ku mubiri wanjye ku mbaraga z'umubiri nkita ku mbaraga zanjye zo mu mutwe in my mentality nkita ku bitekerezo byanjye kubera ko nabonaga bano bakinnyi uko bateye nanjye nkumva ko hari ikintu nkwiriye kubigiraho ubu ni Cristiano turi kureba sasa kubyo yavuze Cristiano agiye gupikinga abakinnyi umwe na bamwe abona mu by'ukuri baba ari abakinnyi muri Manchester United bafite iyo professionalism mu magambo yavuze ngo muri Manchester nshobora kuvuga nka Diego Dalot ataracyari mutoya impamvu bamwese mutoya nyine uko batangana ako Diego Dalot afite imyaka 29 na 30 of course se umwana ariko bigenewe ko nari gukora mu rukora afite imyaka nibura 23 imbere ye akiri umupira nta kibazo kimwe afite indwese ya kumeza hari aravuga ngo nka Diego Dalot aracyari mutoya atari ko professionalism ye iri hejuru cyane tubyo simbishidikanyaho cyane atereza ko nawe ari buze kuza kuba umukinnyi uzakina umupira by'igihe kirekire kubera ko aracyari mutoya kandi na karisma hataza ubwenge ni umunyamwuga ati abandi barimo nka Martinez avuga Lisandro Martinez Casemiro nawe ari mu myaka za 30 tari kubona ko azakomeza gukina icyakora ati uwo nakomeza kwitsaho cyane mbona ko hari ikintu kinini azakora nitwa Diego Dalot akomeza kuvuga ko mu by'ukuri yarabajwe of course ni nyine ikintu akora kugira ngo abere urugero bakinnyi bakiri batoya abafashe icyo advise abahereza ni iyihe niko PS Mugana yamubwiye mu kumusubiza kisa navuga ati ntago ndubwoko bw'umuntu uza ngo ngweze advise uza ngo ngugire inama ati nge mpitamo kuba urugero I prefer to be an example ndagaye kane kuvuga mu cyongereza you know yavuze ngo
si nje ntago ndu umuntu ubushaka kuza ngo nkwegere nkubwire nkubwire ngo kuri iki kuri iki kuri cyo ya mba nshaka nje kubyikorera ukandeba mba nshaka ku nice speech nsa cyane kabisa ntago nshaka ko wa unduva ngo wumve ibyo mvuga nturebe ibyo nkora mwe nabagabo nicyo nshaka kuvuga sicheka ko wone ukubwira ngo wumve ibyo mvuga ngo nturebe ibyo nkora twajyaga dukunda ku joking ngo bapadingo barakubwira ngo wumve ibyo uvuga ariko nturebe ibyo nkora nizo jokes zajyaga zibwo cyase nzima zikibaho kujya kano kanya kisa nakubwira ngo no ntabwo nakuze imbere nkubwira ibyo bintu ahubwo ngiyewe ndabikora namara kubikora ukandebera nago nkuye ati ntabwo ndi wamushaka kukuza imbere nkubwira ngo kora ikindi kindi ndabikora atwere ko ngende urugero sibyo ati mba mari buri gitondo nkora ibintu bimwe nabo ati nibaze ko kujyana aka kanya ninge muntu wa mbere ugera I Carrington bwa mbere imbere y'abandi ni nange muntu wa mbere uva Carrington nyuma y'abandi bati utuntu tudetaye bwatwe twivugira ati niyo mpamvu nakubwira ko ngiyewe naba urugero utuntu tudetaye bwatwe twivugira niyo mpamvu niko kukubwira ko ngiyewe naba urugero bitabaye ngombwa yuko nza kuza ngwe ngwe ngukora ibi ngibi ndeberaho yitwa Christian anga kabisa avuza akantu keza cyane mu byukuri kuba aho nasho kuba bamureberaho ni ikigano kirambuye haye Prince Morgan tucyakomeza kujya tureba bimwe mu byo yagarutseho ngushimiye cyane ko ukomeje gukora nanjye muri kino kiganiro ariko niba uri kucyumva utarakwa subscribe kuri channel yacu YouTube twa Baryinyonza Talk Sports nagusabye ikora subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana nono mu biganiro byacu bya buri munsi hanyuma rero yongeye kurambura kuko twe twagiye dusa no duhinaho gatoya kuri za gahunda ibyo twaganiye kuri kisa no mu gihe cyatambutse kuko narebye ikiganiro cyose ndacyumva mbona hari byinshi yarambuye cyangwa se byinshi bari barakase none barambuye bashyira agaragara ndibutse ko ni igice cya mbere uyu munsi wa kare ku mugoro wa Steel tuza kongera gukurikira igice cya kabiri cya Cristiano Ronaldo gane na Prince Morgan Cristiano yongera kuvuga ku rupfu rw'umwana w'umuhungu wavutse ari kuvuga witabye imana ari kuvuka avuga support cyangwa se abantu bamwiritse condolence bavuye yaba imbere ndetse n'inyuma ya Manchester cyangwa se inyuma y'ubwongereza muri rusange gusa harimo inkuru irimo n'uburyo busa n'ubutangaje bw'uburyo royal family y'ubwami bw'ubwongereza of course yagira umwami kazi avuga ko family rwose ngo yamuhaye condolence yamuhaye message iremere cyane mu magambo ya Cristiano kabisa none arabitubwira of course atubwiye uburyo Manchester babanye uburyo byagenze uburyo Manchester yamufashe muri kiriya gihe buryo bamushyigikiye buryo ni equipe yagiye mukikira ariko magambo ye asubiza Prince Morgan kuri Talk TV kuri ingingo yo kubura umwana w'umuhungu yavuze ngo sinatekerezaga ko hari nzabona support irenze iyo ngiyo ati mbonye amahirwe gushimira community y'ubwongereza ati ari amahirwe mbonye gushimira community y'ubwongereza ati mwarakoze cyane mu by'ukuri mwanyitse kuri kind mwanyitse ko muri abantu badasanzwe mwanyitse ko muri abantu ba caring ati nta Liverpool yonyine kuko icyo mabyuka Liverpool ko ufite andirimo yitwa ngo you never walk alone bayiririmbiye Cristiano arishima cyane baramushyigikira bambwira ati humura ntaguri wenyine turi kumwe bamurimba Cristiano you never walk alone Cristiano you never walk alone kubera ko yari yamaze kugira ibyago byo kuba umwana we ariko avuga ko ntaga Liverpool yonyine ngo ashima cyangwa se agize igikorwa mu kuraho community yose y'abongereza nibwo yasabwa ko yakire iretere ivuye kwa ku mwamikazi w'ubwongereza urumva ariko ati byarantunguye cyane kuko umunyamakuru yose atumurwa ati real warayibonye ati ya narayibonye by'ukuri ati byarantunguye ntago nari mbizi byarantunguye ati ngini ni impamvu by'ukuri se ni umucecuru meza ni umucecuru meza kabisa kuko you know ni ikintu kiremereye cyane kubura umwana wamara kubura umwana noneho ibaze nk'ubu ngubu like nk'umuntu cyamamare mu kino gihugu wenda twavuga umupira okay reka tuvuge gato yo ku reka nifashije urupfu rwa Bravan yes imana yaramutwaye naha anaho ari yakomeze kuruhukira mu mahoro ariko amakuru twamenye nuko amaze kugera mu Buhinde agiye kwivuza ambasaderi w'u Rwanda mu Buhinde na ambasaderi yose muri rusange babaye hafi ya Bravan cyane kabisa cyane kwa kweli imodoka zaje kumutwara ku kibuga cy'indege iby'umuryango we wakeneye hariya mu gihugu cy'Ubuhinde byose leta y'u Rwanda cyangwa se ambasade y'u Rwanda mu gihugu cy'Ubuhinde yari muri hafi cyane yaramufashe mu buryo bwose bushoboka kugira ngo areke waramire ubuzima bwe gusa kuko umugambi w'Imana yagombaga gusohora byarangiye Bravan Imana imwisubije so nari nshatse guhuza uburyo inzego za leta zishobora gufata umuntu uri public figure bakamufasha wenda Bravan yari umunyagihugu sometimes ari genda wafasha undi mutari umunyagihugu so Cristiano we umunyaportugal uri mu Bwongereza kuko ari public figure kuko ari umuntu nyine ufite ikintu kinini yavuze ku mupira cyangwa se kuri community y'Abongereza ubwami bw'Ubwongereza butanga umuha message ya condolence avuga ko by'ukuri ngo niyo mpamvu nyamukuru
yatumye abona ko yu akwiriye kubaha bidasanzwe komunite y'Abongereza, nuko hari cyo ubwami bw'Ubwongereza bwakoze message bamuhaye bati Abongereza by'ukuri ati ndabubaha cyane kujya kano kanye kuko banyitse kare abantu badasanzwe kuri jyewe, ati kuko nibihe bikomeye byari nibihe byari bikomeye cyane cyane mu buzima bwanjye, ariko support nabonye ibaturutseho ati support idasanzwe kuri jyewe, ati byarantunguye cyane ariko ari support idasanzwe, ati uburyo bamfashe njyewe n'umuryango wanjye turimo ibikomeye nabako by'ukuri ngo ndi imbere ya kamera ndabashimiye, yavuze ngo ndi imbere ya kamera by'ukuri ndabashimiye cyane community yose y'Abongereza kuko mwaramfashe muri birabiso. So Cristiano rero akaba yongeye of course kutubwira ku mpatana we Georgina n'uburyo byagenze muri birabihe, uburyo abashe kubisobanurira abana be bakuru babyumvaga kumva ko hari umwana witabye Imana. Nanone yagize ikintu bitubwiraho, yavuze ngo mu ntangiriro Gio John Madonna umufasha cyangwa se umukunzi w'abana, ati Gio yageze mu rugo ubundi abana batangira kumubaza where is another baby, undi mwana arihe, akandika bebe kari kumunuzanye kamwe akandika bebe kari hehe, ageze mu rugo where is akandika bebe kari hehe, niko abwiraga Peace Morgan. Of course bunyine Cristiano atubwiye ati birumvikana ati Cristiano avuga umuhungu we mukuru ati Cristiano Junior, ati nene nagiranye ibiganiro nawe tena namubwiye ati kuri uwo munsi ndabimubwira ko amaze ku myaka 12 azi buri kimwe cyose yumva buri kimwe cyose, ati nagiranye ibiganiro byiza nawe, ati twararize twembi turi muri bedroom, ati ariko namusobanuriye mwere kuko byagenze wumva ntari kubyumva, ariko finally yaje kuza kubyumva, ati kuko yabaye confused cyane we ntabwo byumvaga neza ko ariko byagenze ariko yaje kuza kubyumva, ati abandi bo mu ntangiriro bari bari ku meza batangiye kubaza mama ati mam aho akandika bebe kari hehe, where is another baby, akandika bebe kari hehe, ati ku ntangiriro nyine batangiye kuvuga kubera ko urabizi ati beri ni umwana niyo mukobwa ukurikira Cristiano Junior, niyo umwana w'umukobwa w'umukuri yitwa baby apita yitwa beri, ati beri kubera ko yarabize neza ko hari abana babiri bagomba kuzaza nyuma y'icyumweru kimwe tumaze kubabwira, ati twagombaga kwicara imbere tukamubwiza ukuri tukamubwira ko byagenze tukamubwira ko dufite Angel kandi Angel ku by'ukuri ngo tukamubwira ko dufite Bella, tukaba ko Angel Imana yamwisubije Angel yagiye mu ijuru we yagiye mu ijuru hakiri kare, ati twamubwiye ko Angel yagiye mu ijuru hakiri kare tuzanye Bella we ari tuzadufite kandi tumukunda kandi tumushaka cyane, mbese ari dukwiriye kwishimira. Hanyuma kugira ngo iki kiganiro kibashe kukugeraho neza cyane byagizwe mu ruhare na Bismart Rwanda, iduka ryiza cyane bari gufitiye imyambaro myiza cyane abashaka imyambaro yo gukorana na siporo, amajezi meza cyane agizwe kabisa y'amakipe akomeye yo ku mugani w'Uburayi yakomeye yose kabisa, ushaka jezi original apana zazi usanga bapapira n'iki byose za fake zangwa z'amafuti, ndakubwiza ukuri jya muri Bismart Rwanda. Si byo byonyine gufite ko n'amakote ateye ubwoba y'amasirimu meza cyane, amakote ava muri za Turukiya, amakote ava mu Butaliyani, yayandi ujyana mu bukwe, yayandi ujyana mu nama, nono amashati agizweho amadebana kwakira kitu mu byukuri, ndakubwiza ukuri korana na Bismart Rwanda ubundi bigufashamo guheza byose wakifuza, ibaza umuntu kugira amakote, umuntu gufata akaguhereza jezi wifuza izo zose kandi ku mafaranga makeya cyane, mbabwiza ukuri banyarwanda kazi mu mpuke kano kanya Bismart Rwanda mbahaye rinye yahantu wakuri inkweto nziza zigizwe zo kwambara ku makote, amashati y'amasirimu ni ukuri kw'Imana, umenye ko nicyo gisubizo cyo nyo gihari cyatuma umuntu abasha kwambara akaberwa, yaba jezi nziza yaba n'amakote yo gukodesha yo kugura byose muri Bismart Rwanda. Bakora hehe? Bakuranga mu mugi kuri Saint munsi gato ya Centenary House, ushobora kwinjira munsi ya Centenary House cyangwa kwinjira ku marembo arebana ni posta andi bacuruza amatelefoni, ubundi gahunda zikaba zagenda neza cyane muri Bismart Rwanda. Fata telefoni hamagare 0781 46 88 92 cyangwa 0781 21 12 88 Bismart Rwanda bakwatse. Ati ni byiza kubivuga, ni byiza gutangira gukoresha ubwo buryo kubana, ati kuko abana buri gihe barabyumva mu buryo umwe yibivuze barabyumva, ati batangiye kumaza bati daddy, ati ibi ngibi se twabikora kuko ati twabikora na Angel urumva ngo guselebura ko Bella yaratashye nyine of course baramaze kumubyara yaratashye, ati twabikora na Angel kubyumva, ati of course azakoza kuri mukora kuko ari mu ijuru yagiye mu ijuru by'ukuri. So ni ikiganiro kirekire mwuka byaranwe ndabona byaza kuza kudutwara umwanya munini cyane ko ni ikiganiro kirekire bagiranye agaruka kuri izina gahunda ribaza ko nize ko ariko muri kuryo rwa by the way kuko ni ibintu byinshi Cristiano yatubwiye kuri famille no kubura n'umwana we, natubwiye ati
biragora cyane kumva ko hari umuntu ribuze kuza kubeshya abantu bakiri batoye kabeshya kandi ati bitari ngombwa nubwo abari ibihe bikomeye cyane atwerera ko of course ati mfite n'abantu ba papa mishuti zanje ati babaye hafi yanjye by'ukuri ndetse bana ba hafi ya Georgina umugore wanje kugira ngo badufashe muri bino bihe bikomeye twari turimo ariko na community y'umupira w'amaguru of course yaramfashije cyane by'ukuri ati nabonye support ikomeye cyane ku muryango wanje baraje baranshyigikira ariko yabagiyewe ati na Georgina twagiye twicara ko numvaga nacitse intege Georgina arankomeza arambwira ati gihe ndiye gukina umupira kuko umukino w'umupira gihe ndiye gukora ibintu ukunda gihe ndiye gukora ibintu byawe bibi bituma uruhuka ati ndahaguruka rero ati ariko nase mbatari kuza gukina match equipe Liverpool yambwiye ko ribuze kuza kumfasha kuba nabyibagirwa mu byukuri nakibagirwa izo situation zari zikomeye nari nimwe gusa yabivizeho byinshi cyane Cristiano yabivizeho ibintu byinshi cyane mu byukuri aganira na Piers Morgan atubwiye ati twarafatanyije nyina Georgina turazamurana ko duhana imbaraga ati yarati kuko ubwo arakiri ati yabonye ati ni umuntu wagowe cyane ni umuntu wasicagurinze cyane ubwo arakiri mutoya ati yagiye aho yaribuze ubutandukanye bukomeye ati ariko aragira abibamo ati kuko yavukiye muri Argentina umugore we sinzi ba mwarimu nabiza ariko mubimenye ati muri Argentina ati yagiye aho nibazo by'ino muryango we kuba wenyine ati ni umuntu ufite amateka akomeye ni umuntu you know ufite mu mutwe akomeye kuva kera cy'umuntu cyane ati rero atwarafatanyije buri wese kugira ngo tureko twakomeze gupushingana twakomeze gusunikana tukabona imbaraga zo gukomeza kuba hejuru cyane so hanyuma bageze aha ngaho n'umunyamakwese mubaza niba bishoboka ko twazabona mariage ya Cristiano kubura Cristiano ntagara akora mariage niba mva kenshi akunda kumwita mu girlfriend wiwe wamwita partner ariko kenshi akunda kumwita mu girlfriend so yabajwe kuri ibintu byo kuba atekereza kuza kora mariage bango simbitekereza cyane ati ntabwo ndi kwitekerezaho cyane kujya kano kanya atari ko nshaka kuzaya ko mu gihe cyahazaza hari nazabikora kuko ntekereza ko mbikwiriye ndetse nubwo arabikwiye dukwiriye gukora ubukwe ati ko ni ikintu by'ukuri ntekereza wenda ko kidakwiriye kuza hano hafi ko ntabwo kimwe plan zanjye z'aka kanya atari ko mu gihe cyahazaza birashoboka urumva umustari sha mariage ku ruhande ba ntagara umwanya mariage dufite ibituraje ishinga mariage zo hirya ibyo ni ingingo zisa naho ari nk'eshatu kitano giyagaruka kuko nshaka kwarambura hano gusa yavuze byinshi ku fokus yakoze ikiganiro cy'ibeta 50 na hafi 60 ntabwo ndibuze kuza nange kugira icyo mbasondeka bona kimwe ntabwo ndibuze kuza kubasondeka icyo ni igice cy'ambere njye maje kuza kukubwira ku kiganiro yahaye Piers Morgan mu minota 30 icyo cy'ambere igice cy'ambere reka naje ngaruka mu kanya noneho turebe n'ikindi gice cy'akabiri tubanze duhutubumbate ibingi tubibike kandi ngo tangaruke n'ikindi gice cy'akabiri kubindi yagarutse kuko yagarutse kuri byinshi cyane bitandukanye niba utari kwa subscribe reka mbigusabe kano kanya uyikore kugira ngo tujye dukomeza kubana mu biganiro byacu bya buri munsi utaza kuza kugenda kimwe uza kuza gucika utabikora gikore kano kanya ukore comment uri nyo bavuga thank you buryo bihagije rega birafasha bituma courage zizamuka cyane reka tume ikindi kiganiro gikurikira ndagushimiye cyane kumvisha kino kiganiro ubundi komeza kugira ibihe byiza ndaje mu kanya.